ndabasuhuje cyane, murabizi ubutaha ndabasuhuza, ndabasuhuza ngo mbabere, ntabwo ndamera neza cyane, gusa ngaruka mukana subscribe n'abandi musharinde ku nshuti zanyu, niko navuga. Hama ndabasuhuza cyane, utaha nari nababwiye ko nageze kamitende ariko byarakomeye, bwebwe aho nkomeza kurwara n'iryinyo riraremba, noneho no mu nda birasa, nkaguma numva ndibwa, birakomera cyane, no kuvuga numva birande, ndaremba umubiri wose nkumva ndi gushya, numva biranze pe, gusa ubu nshimira Imana, gushimira Imana ko ndi muzima. Ko ndi muzima, akaba nta kibazo cyigeze cyaba kibi cyane cyambabaza, atari ukurwara cyane no kuremba, gusa ndabyihanganira. Mu buzima umuntu aba agomba kurwana n'ibintu byinshi n'ibyamubaho, niko navuga. Ndangaha ndi jenyine kuko ntabwo nigeze mbona umuntu wangwaza usibye papa zika, nta wundi, na mama yarahaje rimwe, niko nabivuga. Murabibona ubu ndahangaha kwa muganga, gusa hari n'abandi bantu baje kunsura babiri, sinari nzi ko baza kunsura n'ibindi byumba. Bimeze bite ko wicaye kandi utameze neza? Bavuga ko Neza uryamye ariko urabona. n'akantu n'utuntu nari kugira, nari guha abakunzi banjye, nari mbonye kamutende ho gatoya. Ok, noneho reka mbanze ngupime ndebe niba umutima wawe uri gutera, ndebe niba umeze neza, nkubwire ikindi cyo gukora mu kanya. Nta kibazo. Ok, ntabwo ari nabi nka mbere, nyuma agenda woroherwa gake gakeya, ariko nyine kuri minota mikeya umuryango uruhuke. Nta kibazo. Ejo sinzahava ntaha. Ejo bitewe n'uko ndi kubibona, ejo oya, yenda nyuma y'iminsi ibiri, nyuma y'iminsi ibiri bizaba byakunze. Turebe. Komeza kwihangana. Bakunzi banjye ba brendizi, mwihangane mwihangane, muganga yaraje kundebaho gatoyi, niyo mpamvu nyine simeze neza kuko sindakira neza, gusa nabonye ndi jenyine na papa zika agiye kungurira akantu, ndavuga ngo reka mbe mbaganirizaho gatoyi ubwo nabonye kamitende. Rero ndabasaba musengere cyane kuko ntabwo byoroshye, kuko urebye ntabwo ndi kwivuriza muri leta, ndi kwivuriza nyine muri prive, kuko ntabwo ndabona mituweli, abantu baba hano mu Rwanda barabizi, uri umunyamahanga kubona ni ubwishingizi biba bigoye cyane, ni ibintu bitoroshye pe, gusa nizere Imana ko igihe bizacamo nkabibona, mumfashe gusenga. Nuko nababwira ejo bundi nari meze nabi, uburyo nsenga ngo bati Mana dushikire iwawe, ku buryo nsenga na bati biranze neza neza. Mfite ikibazo mu nda ariko ntabwo nahita mbaganiriza buri kimwe cyose kano kanya, nzababwira haracyariho igihe kininiya, hari igihe nzabasobanurira nkababwira, ariko ubungubu musengere, ndabasabye musengere amasengesho yanyu ndayashaka cyane. Hama hari umuntu nawe akunda kunyandikira muri komenti kuri uno mushatsi wanjye, reka musubize kuko mbonye akano kanya. Urabona uno mushatsi wanjye, njye nifite ibintu byanjye byinshi mu mutwe, nta kindi nacyo kumbwira ngo uranuka, nturahura nanjye uzi winukirize wumve kunuka, umusatsi wanjye ntabwo unuka, ndawukorera isuku nkawoga, nshyiramo n'amavuta rimwe na rimwe,
rero ukabona umeze uko nguko uko uhita uvuga nguranuka ntiwigeze uhura nanjye wumva ukunuka umusatsi wanjye urakomeye hari abo baba bafise ukomeye nk'amakara rero ni ukuvuga ngo iyo noze kwisokoza ndababara canke iyo mvuze ngo nisokoze naho nyine ndababara rero sindabona ukuntu meze ntibikunda ko nicara umwanya munini yakuye ibiryo nagenda ngo bansuke ikindi naco hari igihe nzafata umwanya nkogosha nkawugabanyaho gatoyi ariko muri ino minsi munyihanganire ni muri situasiyo mbi niko nabivuga mumbabarire abavuga ku yindi ku mushatsi murebe ibindi bintu mwavuga gusa ndabizi kuri YouTube umuntu wese avuga ibyo ashaka niyo mpamvu ntakwiye kubarakarira nuko nguko ndumva nabivuga gusa ndabasabye munsengere cyane cyane hama ndanashimira abamama babiri bafashije namwe ndabashimira aho muri hose mwiyumve Imana ibahe umugisha ibongerereze ku bindi kuba mwaramfashije kuba ndi kwivuza aha ngaha wenda gusohoka ntabwo bizatwara nk'andi mafaranga menshi Imana izabifashamo ibimfashemo pe ndabashimira cyane aho muri hose mugubwe neza Imana ibahe imigisha ukuntu muba mwitanze no ku bandi muzajya mwitanga ariko umutima wanyu nabonye mugira impuhwe nuko nabwira ndabashimira cyane cyane rero bampa umwanya mutoya mukarangira nsubire ndyame kuko papa Zikra ntaragaruka yari agiye kungurira icyo kurya kuko nta muntu mfise yakwama ngemurira buri munsi niko nababwira rero nagomba kubasuhuza cyane ndanabakunda mbifuriza umunsi mwiza mama mwibuke gukanda subscribe musharinge no ku bavandimwe banyu bayi tuzasubiraho ubutaha mbabwira nimba nasohotse canke nimba meze neza nuko nababwira.